Igicamunsi cya Noheli, uwo munsi ntazibagirwa, niho nafataga urugendo nateguye ntashidikanya, narubonyemo byinshi cyane bitazamba ku mutima, ariko icyandutiye byose ni Imana yampaye. Aho nari nagendereye ntasanze umwami utagira uko asa, bisaba yuko twicarana maze yicara ibumoso bwanjye, nibwo nanjye kumubaza byinshi kuko numvaga mwikundiye, twaraganiriye bishyira kera ambwira n'akazina ke. Kubera ko aho twari turi twari twazindukeye twembi, njye natekerezaga ko ari iwabo, nawe atekereza ko ari iwacu, namusezeye ngira ngo nawe bana wa mwana aguye mu kantu, maze aramperekeza ambaza neza, ansezeranya ko azansura. Singiye kubeshya kizira, twatandukanye nabishaka, namusezeye mfite agahinda, numvaga twakwihanganira, nkazirikanaga ibyo yambwiye, ko nzajya mukunda nawe nkunde we, maze nkabibwira ingoyi nziza, inseko y'inzira ingereka. Ariko Imana ntibishaka, n'ubundi niyo yaduhuje, izamenaga amarira yose, tuzongere tubonane, uwo munsi nzashira agahinda, kuko nzabonana n'umukunzi we, Esiteri mwana ashavuje, burya Imana niyigena byose. Esiteri mwana ashavuje, burya Imana niyigena byose. Esiteri mwana ashavuje, kunda mukunda abanzi baganye, Esiteri mwana ashavuje, burya Imana niyigena byose.